Tuna Benoit na Aimable. Ni siku mingi kabisa watoto hatuko pamoja na wao. Tukiwaona ni furaha kwetu. Ninyi ni watoto wetu, tunawapenda na tunawafurahia. Labda mko mbali na wazazi, lakini Mungu aliendelea kuwalinda. Tunasema asante kwa Mungu na asante kwa ujio wenu, na tunawafurahia kuwa pamoja na nyinyi kabisa. Ninyi ni baraka kwetu. Haleluya, haleluya. Nimazungumza Yesu. Nimejificha ndani ya mwamba. Mwamba huyo ni Kristo. Hakuna chochote kitanitisha yo. Nakaa kwake ni salama. Kwake Yesu nimejificha ndani ya mwamba. Baba huyo ni Yesu Kristo. Hakuna chochote kitanitisha. Nakaa kwake ni salama. Nikapata amani tele katika huyo mwamba. Dunia iti ninatulia kwake Yesu. Salama, salama, kwa Yesu ni salama. Salama, kwa Yesu ni salama. Karindwi no kuri gatatu aravuga ngo nubwo ingabo zabamba amahema kurwanya umutima wanjye ntuzacogora. Haleluya, haleluya. Ngo kandi nubwo naba no mu ntambara no muri zo nzakomera. Rero mukomere ababyeyi, mukomere. Buri umuntu uri hafi yanyu ntazababara nk'udahari. Uhari nyirazabazwa nuko atari kumwe n'abandi. Kumwe namwe uko
bimeze kose mukomere. Mu ijuru hari Imana yayitegereza byose kandi zimenya byose. Igihe gikwiriye iyo kigeze. Haleluya, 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 haleluya. Ikwizera ni wowe humure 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 imitima ikwizera ni wowe humure imitima ikwizera ndi kwite uvugira
intambara zakwiyongera n'ubwo ibibazo byaba, imitima yacu ikomeje kukugirira icyizere. Wowe watangije umurimo muri twe, ni nawe uzawusohoza. Niyo mpamvu tudatinya, niyo mpamvu tutagira ubwoba. Mana, ijambo ryawe rivuga ngo mu mazi menshi uzabana natwe, nitwaca mu migezi ntizadutembana, nitwanyura mu muriro ntituzasha, n'ibirimo ibyawo ntibizadufata. Tuzabinyuramo ariko tuzaba turi kumwe nawe. N'aya masaha n'uyu mwanya n'aka kanya turi kumwe nawe. Niyo mpamvu tudakutse imitima, niyo mpamvu tudacogoye, niyo mpamvu tudafite ubwoba, kuko uri mu ruhande rwacu. Mana, twemerere tubane nawe, twemerere muri ubu butayu bukomeye. Ntukundire kuko twicwa n'izuba, ntukunde ko twicwa n'imvura z'amahindu. Muri byose tubone ukuboko kwawe, utubere ubwugamo, utubere ubuturo, duture muri wowe. Imbaraga zawe zibashe kutubumbatira. Urakoze Mana, nshobora n'amashimwe y'ibyawe.